turabaramukije mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Twongeye kubaha ikaze muri iteraniro ku munsi wacu wa 22. Ni umunsi mwiza nanone Imana iduhaye, ni umunsi mwiza Imana itugeneye, iribuze kutwigishirizamo byinshi byiza kuri uyu munsi udasanzwe wa 22 mu minsi 40. Iyi minsi yose itambutse 21, hari ibintu byinshi Imana yubatse mu buzima bwawe. Rero gira inyota, shaka, wifuze kumenya ibyo guhishiye muri iyi minsi yindi isigaye. Imana ihabwe icyubahiro. Reka rero dutangire dusenga Imana kugira ngo Imana ibane natwe kandi ibane namwe ahuri. Imana igushoboze, ubasha kuba uzakurikira ubu butumwa, waba uri mu modoka, waba uri mu rugo wicaranye n'umuryango, waba uri ku kazi muri pause, aho uzaba uri umutima wawe uzasabane n'Imana kandi wumve icyo Imana izabirimo iravugana nawe. Reka dusenge Imana. Data, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, uyu mwanya mwami twongeye kugushima. Iminsi 21 utwubaka, iminsi 21 mwami Yesu twigisha, iminsi 21 udusobanurira. Mwami, hari aho turimo turava, hari naho turimo turajya. Hari imirimo ikomeye irimo irakoreka mu buzima bwacu, mu bugingo bwacu. Mwami, ibyo turabigushimira. Turagushimira mwami, turagushimira aho watuvanye, turagushimira aho tugejeje, turagushimira ndetse nawe urimo uratuganisha. Icyubahiro kibi cyawe mwami Yesu. Nongeye gusenga rero ngo bana natwe, bana natwe kuri uyu munsi wa 22 nk'uko wabanye natwe muri iyo minsi itambutse. Reka Mwuka Wera ubane n'abaririmbyi, ubane n'umwigisha wacu, ubane na buri mukristo wese mwami uri ukurikiye ubu butumwa. Mwami, ubu butumwa bumugereho atabona amagambo, atareba abantu gusa, ahubwo mwami ashaka kumva icyo urimo uravuga uciye mu kanwa k'umukozi wawe, icyo urimo uravuga urimo urahishura mu gihe gisa nk'iki. Kuko mwami hari icyo urimo uravuga, hari icyo urimo uravuga, hari icyo urimo uravuga. Turagushimiye bana natwe. Reka amahoro, umunezero, ibyishimo bituruka kuri uwo Mwuka Wera bikomeze byumvikane muri twese. Ishimwe n'ikuzo bibi byawe mu izina rya Yesu Kristo. Bana natwe mwami, amen. Abaririmbyi karibu. Dagushima,
Soko ya maraso yawe ninjire mone swicha namshima yesu kayo nara babariwe namshima namshima yesu Kayo nara babariwe ya soko ya maraso yawe ninjire mone swicha namshima yesu kayo Shima, Shima, Yesuku, Kayo, Nara, Babariwe, Yasoko, ndagira ngo dufata akanya hamwe nawe dusenge. Ejo wari umunsi udasanzwe, wari umunsi wa 21 mu minsi yacu 40 yo gusenga twirije ubusa kandi dusoma igitabo cyo kuva. Ndagira ngo agire ingingo nkeya nkwibutsa ku bw'ikigisho cyacu ku munsi w'ejo hashize, kugira ngo tusengane nawe, kugira ngo twungurane nawe, kandi ndabizi ko Imana hari kiri bukore. Imana ishimwe. Ku munsi w'ejo, ku munsi wa 21 cyangwa igice n'ubundi cya 21 cyo mu kuva, hakomeza hatwereka uburyo nyuma y'uko ubwoko bw'Imana bukimuwe bukavanwa muri Egiputa, Imana ikomeje gutanga amategeko yayo. Imana ikomeje kuvuga amategeko yayo. Hano tuhasanga yandi mategeko. Ariko muri ayo mategeko yose, hari ikintu kimwe wabonyemo kandi nanjye nabonyemo, nagira ngo twibukiranyeho dusengere. Muri ayo mategeko yandi, ndashimira Imana. Imana yongeye kutwereka uburyo igukunda, ariko kandi ikunda n'abandi. Byagezeho Imana yigisha ubwoko bwayo ngo muzirikane abandi, nubaha abandi uko nkuba. Ndagukunda ariko n'abandi ndabakunda. Niyo mpamvu ngusaba ngo kunda abandi, ubaha abandi. Imana yakomeje kurengera abandi,
Imana yakomeje kugusaba kurengera kubaha abandi. Imana yakomeje kugusaba gushyira umutima ku bandi. Ndetse ijambo ry'Imana ryaradusabye ngo kunda mugenzi wawe, kunda abandi nk'uko wikunda. Niyo mpamvu tugiye gufata akanya ngo dusenge. Bene Data, kwikunda ni ikintu tugira twese. Buri muntu wese arikunda, ariko tugira n'akandi kantu katajya kazirikana abandi, katajya gashyira abandi imbere. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo ushyire imbere mugenzi wawe, ube umugaragu wa bagenzi bawe, wubahe bagenzi bawe, ukunde bagenzi bawe. Ariko natangaye muri aya mategeko yandi, ijambo ry'Imana rikomeza rikavuga ngo ritwereka uburyo dukwiriye kubanira abandi. Rero abo bandi bakunde, bubahe. Niyo mpamvu tugiye gusenga, usaba umutima nk'uw'Imana, usaba umutima. Niko ijambo ry'Imana tubwira ngo mugire wa mutima wari muri Kristo Yesu. Burya Imana uko ikugendereye ikakukunda, niko ikunda n'abandi, niko iri kudusaba ngo dukunde n'abandi. Icya kabiri tugiye gusengeramo aha ngaha, uwo mutima ukunda abandi. Icya kabiri cyanshimishije muri iki gice cya 21 ejo twumvisemo, n'ukuntu Imana igira ubutabera. Imana ihabwa icyubahiro. Nta karengane kajya kabaho mu Mana. Imana ihora buri gihe cyose ishaka kurenganura umuntu. Reka rero uyu munsi tugire uwo mutima, aho uri, aho ukora, ifuze, haranira guhora urenganura urengana, kuko Imana yabasha kugukoresha. Reka dusenge Imana. Data, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, Mwami Imana, muri iki gice wakomeje kuvuga amagambo menshi akomeye atwigisha. Mwami, ukomeje kutwigisha nyuma yuko ngo tumaze kuvanwa, Mwami, mu byaha, tumaze kuvanwa hariya hose, Mwami, ukaduha agakiza kawe ku buntu. Ukomeje kutubwira uko dukwiriye kwitwara nyuma yo kugera mu bwami bwawe. Mwami, nyuma yo kugera mu bwami bwawe, warabibonye ko tukiri muri Egiputa, Mwami, buri muntu wese yikundaga, buri muntu wese yaharaniraga inyungu ze, buri muntu wese yashakaga inyungu ze. Ariko tumaze kugera muri wowe Yesu, tumaze kugera muri wowe Yesu, urimo uratwigisha ngo ntabwo ukwiriye kwirebaho gusa, ahubwo zirikana n'abandi, ubaha abandi, kunda abandi, shyigikira abandi, rinda abandi, wigirira nabi abandi. Kubagirira nabi bigira ingaruka nawe kuri wowe. Mwami Yesu, ndagusabye rero ngo ubwo buzima urimo uratwigisha nyuma yaho tuvaniye muri Egiputa, nyuma yaho tuvaniye mu byaha, Mwami, urimo uratwereka uburyo muri wowe hari ayandi mabwiriza, hari ubundi murongo, hari ubundi buzima dukwiriye kugira, harimo ubwo buzima bwubaha abandi. Turagushimiye Mwami, ndagusaba ngo abapapa bareme mu bwo buzima, Mwami, abamama bareme mu bwo buzima, aba basore, abakobwa bawe, Mwami, bareme mu bwo buzima. Ndagusaba ngo Mwami Yesu uturememo ubwo buzima, mu izina rya Yesu Kristo umwana w'Imana nzima. Mwami, nongeye kukwereka n'iki cyifuzo kindi. Papa, twabonye umutima wawe muri iki gice cya 21, umutima Mwami, umutima udasanzwe w'ubutabera kuri buri wese, w'ubutabera kurengana wese, w'ubutabera Mwami kuri buri muntu wese. Mwami Yesu, ubu buzima nabwo ni rwatwigishije. Ndakwinginze Mwami Yesu, aho ndi hose, aho ntuye, aho uyu mwene Data atuye, aho uyu mwene Data akora, aho mwene Data aba, mu muryango we, reka Mwami tugire umutima wawe Yesu, duhore dushaka Mwami icyarenganura abandi, icyakiza abandi, icyafasha abandi. Mwami Yesu, reka ntundi ntihagire umuntu urengana, kuko Mwami Yesu watweretse neza yuko wari wo mutima wawe. Mwami Yesu, unadusaba kutarenganya abandi. Turagushimiye Mwami,
reka uturememo ubuzima butarenganya kandi butifuza urengana kandi bora bushaka shaka mwami ko twafasha umuntu ngo nawe arenganurwe. Yesu nagukunze muri iki gice aho wakomeje kutwigisha icyaha umuntu yitumye akaza akagikora n'ikindi cyaha kigwiririye umuntu, ariko ndagusabye nk'uko Dawidi umugaragu wawe yagusabye, Mana ngo uturinde icyaha cy'itumanano kandi icyaha kijya kugirira nabi mugenzi wacu, ababyeyi bacu, inshuti zacu, abavandimwe bacu. Mwana uturinde, nta mwana w'Imana wejejwe n'amaraso ya Yesu Kristo w'icyaremwe gishya ukwiriye kugambirira, mwana ukwiriye kugambirira gucumura, mwana ukwiriye kugambirira kwica, ukwiriye kugambirira gutuka se na nyina, ukwiriye gukubita se na nyina, ukwiriye kwica mugenzi we nta wavutse ubwa kabiri, ukwiriye ibyo byose mwana. Ndagusabye mwami Yesu ngo reka tuvanemo iyi narigere, kutuvanemo uku kwikunda, kutuvanemo ubu bubi budutuyemo. Urakoze Yesu. Mwami komeza utwezeshe ijambo ryawe, komeza ishimwe ribi ryawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Vuguti amene ahuri abarembye muzamura indirimbo ushiskwe shuru amahanga kuimbaze na bupera bakuririmbe mami ushiskwe shuru Ushizwe juru amahanga guhimbaze na bubera bakuririmbe mwami ushizwe juru amahanga guhimbaze na bubera bakuririmbe mwami ushizwe juru amahanga guhimbaze na bubera bakuririmbe mwami ushizwe hejuru. Mana yacu tugushyize hejuru, tugushyize hejuru kuko tugukesha ubuzima muri Yesu Kristo, tugukesha kubaho, tugukesha kuba duhagaze duhumeka, ikirenze byose ubugingo buhoraho bukorera muri twebwe. Mana ndagushima cyane ibyo uriho uvuga, ibyo uriho utwigisha. Komeza rero umwami uhumeke. Mana sanga mwene data muri iri jambo mwami, ikigaragara nk'amategeko menshi cyane mwami, umwibutse ko muri Yesu Kristo byahindutse ubuzima. Ayo mategeko yose yicaye muri Yesu, ayo mategeko yose tuyashobozwa na Kristo. Mufashe kubyumva, mufashe kubyakira, kubikunda no kubisengera. Mana ndakwiyeretse wezi ijambo ryawe, uriho umugisha, ritugirira umumaro twese abaryumva mu izina rya Yesu. Amen. Ndabashuhuje nanone mu izina rya Yesu. Ndizera ko mwatangiye icyumweru neza, umunsi watangiye neza wa mbere, tugana ku musozo w'ukwezi kwa gatatu. Nabyo ni ikintu cyiza. Yesu ashimwe. Turi kuri chapitre ya 22, turiho tuvayo.
wibwire wowe ahuri ti turavayo ndiho ndavayo uvayo ufite ibyo usiga ufite ibyo wimuka ndashima imana kubyiri kwigisha wowe ukwiriye gusiga ndashima imana kubyiri kwimbwira kubyibwira itoro rya omega bigiye guhinduka biriho bihinduka kandi iyi ni intangiriro y'umunezero wacu Yesu ashimwe cyane igice cya 22 turacyari mu bintu bivuga ngo andi mategeko hirya ya yandi 10 ashingiye ku kintu kitwa ikingi cy'ukibuke ngo kuko nabavanye muri Egiputa kuko nabakoreye kiriya kintu cyo kubavana mu nzu y'uburetwa nange ndabasaba ngo nimunyumvire aya mategeko akomeje kuvuga amategeko rero nkuko Pastor Idi amaze kudusengera no kutwibutsa na amategeko ariho avuga ngo undi imibanire Yesu ashimwe ku mibanire rero uyu munsi tugiye ku bintu byitwa imitungo propriété imitungo ubutunzi ibyo mutunze ubu niho duserutse tekereza ku Imana ihagaciro ibyo utunze byandika hano Imana ihagaciro ibyo utunze inka yawe intama yawe indogobe yawe umurima wawe ibyo nibyo muri kiriya gihe byitwaga ubutunzi Yesu ashimwe cyane ariko sinaho gusa turaza kubona yuko nabana umukobwa iki aza kubageraho ibyawe ibintu bigufasheho haleluya Yesu ushimwe ko uri umunyakuri mana data uhabwa icyubahiro ibyawe ibyo utunze Imana ibifiteho ijisho iyo byazimiye ibyo byabuze iyo wahohotewe iyo hagize ukurenganya Imana ibifite ku mutima ariko ubwo ahuri n'ukuri genyi hamashyi cyangwa avuga ngo amen cyangwa haleluya yishimira yishimire ko ntabwo yitaho wowe gusa n'ubugingo bwawe ariko nibyo utunze ndizera kuhishuriwe uhishuriwe impamvu Imana iri nyuma y'ibyo utunze ntabwo ari ukubigusaba gusa mwene data ntabwo icungana no kubigusaba gusa ngo zana tugabane zana iranabirinda Yesu ashimwe duherere rero ku gice cyambe ku murongo wa mbere kugera kuri 13 mu gice cya 22 hariho haratubwira ibintu nyine ibintu kubitira kubiheza kubyiba ariko muri rusange tubikubiye mu kintu kimwe biravuga ngo ibintu by'umuntu ibintu byawe uyu munsi rero indogobe yabaye imodoka yabaye igare yabaye moto umurima ni umurima n'ubundi mu matungo ufite inzu ufite ibibanza ufite ikisi ufite akazi mu bintu tunze noneho manuka ujye mu bucogocogo bwawe babikwibye cyangwa wagitije umuntu cyangwa wemeranije n'umuntu wagurije umuntu mwene data ibintu byitwa ubutunzi bwawe Imana ifite ijisho ku butunzi bwawe Yesu ashimwe cyane rero ikintu gikuru negeranije Imana yashatse kutubwiramo ko ngo icyo wibwe si cyawe gisubize hanyuma kwiba wabigendereye Yesu ashimwe cyane ariko bene data niringira ko mwumvira ijambo Pastor Idasenza ari twibutsa umwuka wera ritindeho ikintu wagendereye bivuga ikintu kiri mu mutima kugenderera kwiba kugenderera gufata ikitari icyawe kugenderera kujya gukora gutya kugenderera guhaguruka ukemeranya n'umutima ukemeranya n'ibirenge byawe ukemeranya n'amaboko yawe ukemeranya n'amaso yawe n'amatwi yawe ugafata ikintu kitari icyawe Yesu Kristo agufashe aguha imbaraga wihane kandi unyurwe na bike ufite ikitari cyawe si cyawe icya kabiri gufata umwanya wo gutira undi umwenda ngo niyo waba umwenda itungo imodoka igikoresho watiye undi igikoresho kitari cyawe warangiza igihe cyo kugisubiza ukagisubiza cyononekaye igihe cyo kugisubiza kikaba cyaragupfiriyeho urubanza rukaza ruvuga ngo ariko se ninde wabibonye niyo mpamvu niba nta wabibonye kandi umutima ukaburega cyangwa se utarega ngo urwo rubanza bene izo manza ngo zibe imbere y'Uwiteka none si uyu munsi imbere y'Uwiteka mugira ngo ni hehe bene data imanza zibera imbere y'Uwiteka ni ukuvuga ngo twebwe twemera ko umwuka wera abana b'Imana twemera ko umwuka wera ntabwo agombera abashinja n'abashinjura okay hari igihe tubiyambaza ako mwuka wera afite ijisho rirenza abashinja n'abashinjura
Yesu ahabwe icyubahiro cyinshi. Ejo tuzabona mu gice cya 23 ibintu byo kuburanira abantu, guhengama, kuvuga ibintu bitari byo, n'ibyo Imana ibizamo. Nyira hanga hariro tuvuga ibintu, tuvuga iby'Imana ireba, ndakurura umutima wawe kugira ngo umenye va ku bintu byarebwe n'abantu. Mwene data, va ku kintu cyo kwitwaza ngo nta wambonye, va ku kintu cyo kuvuga ngo nta ubizi, va ku kintu cyo kuvuga ngo niba nambaza ubuse mpakanye bitwaye iki. Ariko mwari mwabona abantu bahakana izuba riva ngo rekareka, cyo kintu ntabwo nigeze ngitwara ngo rekareka, kuko ntiwamubonye. Ntabwo nigeze nsambana, ntiwamubonye. Ntabwo nigeze mfata ibi bintu, ntiwamubonye. Ntabwo nigeze mbeshya, ntiwamubonye. Ntushobora kujya mu mutima we, ntushobora. Ariko ubwo nuvuga undi, jya wireba, tuvuga abandi natwe twirebe, twibuke ngo si amategeko abereye kureba abandi gusa. Bene data, burya twihutira kureba ngo abandi ngo uzi ko babyica batya ngo Imana iratubwiye burya abantu. Oya, irambwiye, irakubwiye. Imana beshya abantu, shuka abantu, rahira nushaka kumara imyaka itanu urahira, nushaka bakujyana imageragere ujye ujya mu rubanza uhagarara urahira uti ni ukuri iki kintu nkaba narigeze. Icyo Imana itubwira hano ni igiki? Ni ukuvuga ngo wikwishuka, urubanza ruba imbere y'Imana. Ibyo abantu batabonye, ibyo abantu batazabonera piyesa conviction. Murabizi, mu manza hagomba piyesa, hagomba ikimenyetso, hagomba ikintu, hagomba ikintu kibigaragaza gisobanura. Ariko muzi ko nizo piyesa zishobora kwibeshya, nshuti. None se nimwibuka muka Potifari, ntiyaciye se ikinyita cya Yozefu? Ntiyavuze ati dore icyerekana ko yashatse kumfata ku ngufu, dore kandi ari we watabuye umwenda we Yozefu ariho yiruka. Rero na piyesa zigaragaza, na za evidence zigaragaza ngo dore ikigaragaza ko uyu muntu yakoze atya, dore ikigaragaza ko yibye, dore ikigaragaza ko yagiyeyo, dore ikigaragaza. Abana b'Imana, icyo umwuka wera ariho akubwira ni iki? Ndabikunda cyane. Umwuka wera arakubwira ati biri imbere y'Imana, kuko Imana yireba ibyo abantu batareba. Bene data, njya nkurikira za emission. Hari za emission nkunda gukurikira z'ahantu mu Bufaransa, bakerekana bakazana imanza zo muri rimwe zakurikiranwe zigakurikiranwe. Umva, umuntu agatsinda mana we, bikazagera ahantu bavuga ngo rwa rubanza rwa kanaka ngo rwatangiye gutyo. Ubwo abakurikiye nyine abakurikiye amakuru yo mu Bufaransa bakaba bazi urwo rubanza igihe rwigeze guterera induru, bantu ba Nyagasani rukaba rwarasakurishije abantu, amacandwe yarahashiriye, abantu baravuze, abatongana babeshyera abandi, abavuga urubanza rukazarangira berekana ikimenyetso simusiga cya wa muntu. Noneho gituma avuga ati yes, narabikoze, abo ni abantu, izo ni imanza z'abantu. Ariko twebwe abana b'Imana, icyo Imana ishaka kuvuga ngo urubanza rubere imbere yarwo. Ntabwo Imana, bene data, nshuti z'umusaraba, nshuti zanjye, mujye mwibuka amategeko se yo kudushinja. Nkunda gutanga urugero ngo nk'umupolisi uguhagaze hejuru, cyangwa ngo abantu baguhagaze hejuru kugira ngo bagushinje. No, ntabwo ari ibyo. Intention y'Imana ntabwo ari ugushinja abantu. Intention y'Imana si iyo kuvuga ngo ndagucakiye. No, intention y'Imana ni iyo kuvuga ngo mu bibazo biba hagati y'abantu n'abandi ndahari. Umwana w'Imana wavutse ubwa kabiri ufite umwuka w'Imana, we arenge abasanzwe, yibuke ngo ndahari, ndareba. N'ibintu umuntu ashobora guhakana umva akavayo akiva inyuma, Imana irabireba. Yesu ashimwe. Rero ntibigombera ibimenyetso, ntibigombera ngo babarebye, ntibigombera. Umwana w'Imana, muntu w'Imana, uwaguzwe amaraso ya Yesu, fata iki ngiki: umutima wawe, amajyanamaza yawe, ingamba zawe, ubucakura bwawe, gukatugarwa. Icyo wakora, dushime Imana kutameze utyo cyangwa utabikora, ariko umenye kandi ujye ubyigisha abandi. Icyo wakora Imana yirabireba. Kandi ntuzanyurwe n'uko abantu bakwejeje imbere y'abantu wabaye umwere, cyangwa imbere y'abantu bakureze. Mwene data, bashobora kukurega, ushobora kuregwa, abantu bakakurega bakaguhagurukira, ariko ibyo ntibikakubabaze. Icyo Imana ishaka kuvuga, ikibazo niyo nuko yibireba. Ndangiza aka gapande, ibukana niya na Safira.
Ananiya na Safira se ntimubibuka abakristo mwese murazi izo nkuru Ananiya na Safira buri abazizi kikoko Benedata arije ntekereza ngo mana yanjye tugiye tuzira ibintu nkabiriye ariko ibuka Ananiya na Safira babeshya imana batanze ibiguzi bitari byo bavuga igiciro kitari cyo icyatumye buri imana iwasatira umwuka wera Petero na Yohana bakavuga ati sitwe wabeshye urabeshye umwuka wera umutima wawe uri mu imana imana niyo ibireba icyatumye biba kuri abakarinda gupfa imana yangaga ko mu itorero rya mbere hatangira kwinjiramo ibintu by'uburyarya bwo kubeshya hari igihe imana ishobora gukora ikintu cyo kugira ngo itere ubwoba abantu bayitinye bamenye neza ngo ndabona mwene data rero ndangiza iki gipande cya mbere mpereyeho wowe umenye ngo ntukababazwe nuko washinjwe kandi abantu bakagushinja ntukababazwe nuko urubanza rukuguye ku mutwe mana yanjye ibintu babazwe nuko imana iri wikuriye bigasanga biri byo wowe haranira yuko mu mutima imbere y'imana urubanza rwawe uruva muri umwere kuko kera mu iherezo imana niyo ifite ijambo rya nyuma abantu bashobora kukurega bakakurega bakakurega ako mwihereza imana ikagucira urubanza rukwiriye kuko yabibonye bashobora no kukweza cyangwa na ukiyeza ukigira umwere imbere y'abantu ariko mwiherezo hari imana ireba ibintu byose nkunda ibintu twize ejo bundi naratangaye mbonye ukuntu inka yaguye mu mwobo ariko abantu bakabona inka yaguye mu mwobo ariko imana yo iri kurinde kuri uwacukuye umwobo mwebwe murareba inka ariko jyewe ndeba hirya nkareba aho byaturutse Yesu ashimwe cyane iyo dusoma rero mu Bakorinto ba mbere gatandatu kuva kuri kane kugera ku munani Abakorinto ba mbere gatandatu kuva kuri rimwe kugera ku munani ariko reka mvuge kuri kane kugera ku munani ntabwo mpasoma haravuga ngo birababaje kubona hagati yanyu habimanza ngo deja ni ikibazo kubona abakristo bagirana imanza ni ukuvuga ngo niba uri umwana w'imana wakwemeye guharira muze kuhasoma Corinthians Abakorinto ba mbere kane gatandatu hera kuri kane kugeza ku munani ngo ntimuzi ko tuzacira urubanza n'abamarayika bene data mureke mbabwire ntabwo bikwiye ko ngo habe imanza hagati yacu deja niba umwana w'imana n'undi bagirana ikibazo ngo ni ikibazo ku mana iravuga ngo c'est un problème ntabwo ngo wakakwiriye guharira kugiraho urwo rubanzu uruhagarika aho kugira ngo bibe ninde watsinze ninde watsinzwe nuruhe nimwongere mugaruke hanyuma tubura nihagira uvamo a closing ibyo bintu niba ari uguheba uhebe niba ari ugutukwa utukwe niba ari uguheranwa ibintu byawe ubireke bigende ariko wowe na mwene so mwe kugirana imanza nihagira uwemera guharira undi nihagira uwemera gusa naho yemeye gutsindwa ariko abigiriye ko iri jambo niko rivuga ngo ntibikwiye ko abana b'Imana bagirana imanza bene data ndari bahaye Abakorinto ba mbere gatandatu kane kugera ku munani ntibikwiye noneho ngo dore ikindi kibabaje ngo abantu bakagirana imanza bene data bakagirana urubanza ku kintu icyo ari cyo cyose biriya bintu twabonye ngo bakajya kuregera ku bantu batafite n'icyo bahuriyeho mbwira ukuntu umugore n'umugabo b'abakristo urubanza rwabo barushyira ngo bapare na bamarene badakizwa ubwo no kutamenya imana umva no kutamenya imana deja mumbabarire nkira hambivuge pare na marene badakijijwe ubwo se bazababuranira bate murumva impamvu tujya twegizije pare na marene bafite umwuka bashobora kumenya iby'ubugingo ntibishoboka ko abantu bagirana ibintu ba gikristo bakwiye kuburana sur des principes z'ijuru amategeko y'imana amategeko y'umwuka ngo babijyane ku bantu batazi ibyo ari byo nicyo ngicyo igipande cya kabiri reka tuhasomeho kuko no tu verse duto duto reka mpabasomere kuri 10 na 5 umuntu nashukashuka umwari utasabwe akaryamana nawe ntakabure kumukwangwa murongore ariko papa we niyanga rwose kumumushyingira azatanga inkwano nk'iz'abakobwa rwose agomba kuriha icyo yakoze icyo reka ndangirize rimwe umurozi kazi ntuzareka abaho uzaryamana n'itungo ntakabure kwicwa uzatambira imana yose igitambo itari uwiteka azarimburwe rwose
umusuhuke w'umunyamahanga ntukamugirire nabi kuko nawe wibe kuko wahoze uri umusuhuke muri Egiputa. Ntihakagire umupfakazi cyangwa impfubyi mubabaza. Nuramukubikoza ubabaza ukababaza na gato bakantakira, sinzabura kumva gutaka kwabo. Uburakari bwanjye bukagurumana nkabicisha inkoto, abagore banyu namwe bakaba bapfakazi, abana banyu bakaba impfubyi. Imana Data wa twese itufashe kandi itubabarire. Bivuze iki rero bene Data? Biravuze ngo Imana izi ubutunzi bukomeye bw'umukobwa n'ubusugi bwe. Ubutunzi bukomeye bw'umukobwa w'isugi n'ababyeyi be uwo mukobwa n'ubutunzi bukomeye. Imana rero bukomeyeho, ntabwo uwo mukobwa atabiramukanye wamukorera ya mfura mbi ngo Imana mu ijuru irekeraho. Nicyo bivuga, Imana n'uwizamurengera. Ariko uyu munsi bene Data biteye bite? Hari abafata abakobwa ku ngufu, hari abakobwa bashukashukwa, murumva bavuze gushukwashukwa. Hari Imana mu ijuru izi abakobwa bijyanye, hari n'Imana mu ijuru izi abashukashutswe. Ngaho kado, ngaho ndaguha iki kumubeshya? Nuko ngo hari Imana ibireba izaburanira umwana w'umukobwa, iburanire n'ababyeyi be. Bene Data, biratangaje kubona ukuntu Imana itwereka ko ifite ibintu ikomeyeho. Ngo rero hazabaho ikiguzi. Uyu munsi ibiguzi ntabwo biza gutya mu buryo bw'amafaranga ngo tubibone, ariko birashaka kuvuga ngo hazabaho kwishyura. Mwene Data, tujye ushima Yesu. Uyu munsi ntitwishyura gutyo, na biriya bintu byose navuze ntitwishyura gutyo, Yesu yaratwishyuriye. Haleluya! Yesu ni usimbura biriya bintu byose twakabaye twishyura. Yesu yishyuye madeni yacu, Yesu yishyuye ubujura bwacu, Yesu yishyuye abo bakobwa. Bien sûr, yabyishyuye. Ati iyo umugiye imbere ukavuga uti hari umwana w'umukobwa nahemukiye, iyo umugiye imbere ukavuga uti natwaye ibintu by'abandi none binguye humbuza icyo nishyura, iyo umugiye imbere ukamubwiza ukuri, amaraso ye akwezaho icya kandi akubonera incungu mu izina rya Yesu. Imana yacu ishimwe cyane. Imana itweretse yuko ikomeye abarozi bazavemo, kuko umurozi yica benshi nyine. Murumva bene Data, abantu bajya mu bintu bidasobanutse. We Imana yo mu ijuru, murabizi kera sinajyaga nemera ko hari abarozi baba mu rusengero cyangwa mu nzu y'Imana. Abarozi babamo babigendereye kuvuga ati reka uru rusengero ruraza kudutwara abantu, uru rusengero ruraza kudutwara ibyiza twashakaga, reka tubavange, twohereza imyuka, dukore ibi n'ibi. Umuntu akishushanya mu rusengero, bien sûr uwo muntu ntaba afite umwuka w'Imana, kuko umwuka w'Imana yakamubwiye ati have ntugakore gutyo. Ariko burya uyu munsi mu nsengero nyinshi baterana n'abarozi bafite gahunda yo kwica, yo kugira gutya, guhumanya. Noneho hari n'uburozi bundi nkunda kuvuga, uburozi bwitwa amagambo. Hari umurozi ushaka ibyo atamiga, hari umurozi wohereza ibyo mu mwuka, hari n'umurozi wicisha amagambo. Ukazabona kimwe cya gatatu ntikicicaye mu rusengero, amagambo mabi, imvugo mbi. Yatwitse abantu bicaye mu nzu y'Imana batahaba, abandi bicaye mu gihugu badahari, abandi bicaye mu miryango badahari. Amagambo asenya abashakanye, amagambo asenya igihugu, amagambo asenya abantu mu izina rya Yesu Kristo. Hanyuma uzaryamana n'itungo. Hano ngiye kubabwira ngo ni sexe y'uburyo bubi bwose, kuryamana n'itungo. Burya ni sexe y'uburyo Imana itateguye uwo muntu wese. Ubwo aho ngaho rero tugiye muri bande abatinganye. Hari ibintu abantu bihimbiye bishyiriyeho bitari byo, ngo bene ibyo ntimuzabure kubica niba mubonye neza ibimenyetso mubizi. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma noneho umupfakazi ne umusuhuke ni umuntu ubahungiyeho udafite gakondo iwanyu, mujye mubyibuka. Ni umupagani, ni umuntu, reka ne kuvuga umupagani, ni umuntu utarahishurwa Yesu. Mwihanganire. Niba kiri mu bubata bawihanganye ubigiriye yuko atari yahishurirwa Imana. Nongere mvuge impfubyi n'abapfakazi ngo wibababaza. Impfubyi n'abapfakazi bahagarariye abantu bose badafite kirengera. Umuntu koko hari impfubyi ishobora kuba impfubyi koko idafite kirengera, ariko nayo ubwayo yabaye mbi, atari mwiza,
ntabwo Imana ivuga gusa ngo izarengera, irashaka kuvuga umuntu wese utagira kirengera, umuntu wese udafite uza kumuvugira, umuntu wese udafite ahandi hantu aza guhagarara, uwo muntu kumukoraho. Noneho urugero rwiza ni abapfakazi n'imfubyi, wibakoraho ubajijije, cyane cyane ko babuze aho bareba, babuze ubavugira, babuze ubatabara, ibyo bintu ntuzabura kubiriha. Ariko ntabwo bivuze ngo umuntu uwo ari we wese, avuga ati Imana izandengera, murabizi abakene nkatwe, oya, umukene, imfubyi, umupfakazi bababaye, Imana nabo ibacira urubanza ikurikije yuko nabo ari abantu. Ariko muri rusange wibakandamiza ukurikije ko babuze umuntu ubavuganira, Imana ntizabura kubaburanira. Icyanyuma ni ntugatuke Imana, ntukavume umutware w'ubwoko bwanyu. Bishatse kuvuga iki? Ndasoma Ibyakozwe n'Intumwa 23, mwumve kuki Imana izanye abatware guti, abatwara batuyobora ibazanye kubera iki. Mu Byakozwe n'Intumwa 23, Pawulo 23, reka mpere ku murongo wa gatatu kugera ku wa gatanu, Pawulo abisobanura neza. Maze Pawulo abwira nde? Abwira Ananiya umutambyi mukuru, aramubwira ati Imana izagukubita wa rusika rwasizwe ingwawe. Umva icyo gitutsi, ko yagiraga ibitutsi. Wicajwe no kuncira urubanza nk'uko amategeko ategeka, maze ugategeka ko bankubita, uca ku mategeko, urayarenga kandi urayahagarariye. Abahagaze aho bati ayowe, uratuka umutambyi mukuru w'Imana. Pawulo ati bene data, sinari nzi ko ari wo mutambyi mukuru, kuko byanditswe ngo ntukavuge nabi umutware w'ubwoko bwawe. Bene data bakundwa, biravuga iki? Turangiza, biravuga ngo Pawulo koko yamenye, yanakotinze amategeko. Ururimi ni rubi, tumaze kuruvuga. Kuvuga nabi umutware w'igihugu, kuvuga nabi umutware w'umudugudu, kuvuga nabi umutware ni bibi. Muri sanske ubukinguriye umuryango abamugandira, Imana idutabare. Ubukinguye inzira, ubukinguye umuryango, uretse nuko wasuzuguye, girira uwamushyizeho, girira uwamwimitse, girira uwamuhaye uwo mwanya. Noneho uretse n'ibyo, ururimi ahantu rugonganisha abantu, ururimi rugandisha abo uwo mutware yayoboraga, ururimi rutuma abantu bajya muri rebellion. Ubutumye abashobora kumusuzugura, abashobora kumugandira, abashobora kutamwumva baba benshi, ntuzabura kugibwaho n'urubanza rw'Imana, ntuzabura kubibazwa n'Imana, kuko watanze urufunguzo, watanze inzira. Nicyo ngicyo iki cyanditswe cyatubwiraga. Rero ndangije mvuga ngo nta kimana idahagazeho, nta kintu na gito cyo mu mibanire y'abantu Imana itibuka. Ariko twibuke iki? Yesu yaranesheje. Uwatwishyuriye n'uyu munsi ukitwishyurira, n'uyu munsi iyo tumuhindukiriye aradutabara, n'uyu munsi iyo tumuhindukiriye aradufasha, n'uyu munsi iyo tumuhindukiriye atwozaho ibyo byaha twakoze, kuko turi abantu turi mu isi, turacumura. Mwene data, ibyo bintu byose rero navuze, ese hari ibikureba? Ese ubanote n'abandi? Ese wumvise ko hari abantu bafite kirengera? Ese wumvise ko batatse Imana yakomerera nabi? Biri mu mwuka, subiranya. Ikindi, imanza ntizikwiriye kuba hagati y'abana b'Imana. Byagakwiye ko havamo umuhariro undi, ntibikwiye, kuko Imana ireba imanza, ikareba aho zituruka, ikareba uko byatangiye, ikareba n'impamvu abantu hanze badashobora kureba. Kuva uyu munsi, bana n'abandi utinye Imana, banira abandi utinye Imana, ubabanire neza utinye Imana. Imana iguha umugisha. Ni umunsi wo kwiyeza, turacyari mu masengesho twiyeza. Twiyeza ngo Imana itubone, Imana itubone, iduhe ibihe byo guhembuka. Mwami Imana yacu, ndagushimiye, mbega ukuntu urengera abantu, mbega ukuntu uri Imana juste, mbega ukuntu ntacyo kwisoba, mbega ukuntu ntacyo utabona, mbega ukuntu wowe urenga aho abana b'abantu tureba, ukareba hirya kure, mbega ukuntu umenya byose, mbega ukuntu usobanukiwe byose. Mana dufashe tubanira abandi, tuzi neza ko bafite umurengezi nabo, kandi tuzi ko uko tugufite wowe nabo baragufite. Kandi mwami, abo basuhuke batari bakugira, tubabere umucyo, tubabere umunyu, tubabere mwami abaguhagarariye neza. Twibuke ngo twabwirwa n'iki kutabagenderera ubitewe n'umwifato wacu.
shoboza mwene data guhindura umwifato tubabarirane mwami ese mwene data wabunanirwa kubabarira waburakariye umuntu wagutwaye ikintu waburakariye umuntu wakwibye ikintu waburakariye ikintu wabuze ese wa mukobwa we mu byo dusomye wabukirakariye uwagutwaye ubusugi wabukirakariye uwakononye takirimana kuko uyu munsi nta nicyo wabihinduraho uretse ko Yesu Kristo yakuhagira kandi yaguha kubabarira no gukomeza ubuzima mwami Imana ibyo bintu byose utubwiye mwami Imana uburyo tubana n'ubuyobozi n'abayobozi bacu mwami Yesu Kristo byose uduhe kubiringaniza uduhe kubitunganya tubigiriye wowe ushimwe shoboza mwene data shoboza mwami kudafata mwami mu buryo bworoshye aya mategeko utugendere utubwire ngo n'uyu munsi abana b'Imana uratureba ureba uko turiho ukatwitaho ukadukiza iyo dusabye imbabazi ushimwe mpera umugisha wankurikiye wese mpera umugisha ubyitayeho wese mpera umugisha ushaka guhinduka mu izina rya Yesu amen Imana iduhana umugisha ibihe byiza bene data iwanyu mu rugo na hejo amen.